Yesu ashimwe. Reka twongere dushime Imana yabashije kurinda buri muntu wese akaba agihumeka. Izina ryayo rihabwa icyubahiro, dore ko bukeye ari amahoro, abandi bapfuye bashize, ariko abagihumeka nta kindi bagomba gukora uretse gushima Uwiteka. Ibihe turimo ni ibihe kuri bamwe koko biragoye, ariko ku bandi hari icyo Uwiteka ashaka kubigisha. Ni igihe aho Uwiteka arebye asanga abantu barahugiranye, hanyuma yabahaye akanya ko kugira ngo bongere bicare bige, bandi bize bongere buze, bamenye igihe aho kigeze, uburyo igihe kigoye, barebe ibihe biri imbere uburyo bikomeye cyane. Hanyuma abantu nibabona bafite imbaraga zo kubinyuramo mu bushobozi bwabo bakomeze, ariko abazabona ko ari ibihe bigoye nk'ibyo Daniyeli yabonye, bagomba kwicara bakongera bagatabaza Uwiteka bakavuga bati, data, twebwe nta kintu na kimwe twakwishoboza tutagufite, turabona imbere bigoye birakomeye, ngwino aba ari wowe uyobora uru rugamba, ubu umugaba natwe tugukurikire. Mbere yuko dukomeza mu cyigisho, reka twiragize Uwiteka. Data ushobora byose, ntabwo ari ugushidikanya urabishoboye, kuko turacyabasha guhumeka kubw'ubushobozi bwawe n'imbabazi zawe, uhabwe icyubahiro. Abantu benshi babonaga ko bakomeye, abantu benshi bifashishaga ibyo bafite bakumva barakomeye, ariko igihe tugezemo naho abakomeye nabo babona ko nta kintu bashobora, ahubwo Nyagasani ni igihe cyo kutwereka ko ari wowe ushobora byose. Duhe kugushyiraho umutima, duhe kukwiringira, kuko ari wowe ushobora byose. Nyagasani, turakwingize ngo uyobore abantu, ufate imitima itentebutse, ndetse urebe abapfusha, abapfa. Abantu benshi bafite ibibazo, ariko ugufite afite igisubizo. Ngwino ukomeze utwiyoborere, ibihe turimo byose nta wundi wabiducishamo uretse wowe. Nyagasani, turakwiragije, tukuragije ubugingo bwacu n'imiryango yacu, ukomeze uyiyobore. Abafite ibibazo bigomba kubabeshaho ibyo kurya, ibyo kwambara, Nyagasani, ngo n'inyoni uzibeshaho, nta gushidikanya we wadupfiriye ntacyo tuzabura. Duha umutima wo kukwizera, ducitse intege, turakwinjize ngo dukize kutizera. Nyagasani, ufashe buri muntu wese imiryango aho iri, aho kugira ngo iganye ahubwo ikuganyire. Niwe Mana ishobora byose, wakijije benshi, n'uyu munsi ntuhinduka, uracyari Imana. Niwe dushyizeho ibyiringiro, ku bwa Yesu umwami wacu, amen.
Reka dukomeze abumva bumvise gusa wenda iby'indirimbo icyo nashakaga nuko yatangije ivuga ngo yemwe abafite amatwi reka mbahanurire mwumve, naho ibindi birimo wenda ngo by'amagurane yo ntabwo nari mbizi ko ayo magurane, gusa nsoma ko muri yo yavuga ko ifite imfatiro, ariko nyine icyo nashakaga ni ukugira ngo mwumve yemwe abafite amatwi nubwo kumva bizagorana. Reka rero dukomeze mu byigisho byacu kugira ngo bibashe gufasha abantu bahebye bumva ko hari igikuba kandi cyo kirahari, ariko ku bana b'Imana ntabwo bazigera bagira ubwoba, kuko aravuze ati hazaba indwara n'ibyorezo, ati dore mbibabwiye bitaraba, nibiba muzamenye ko nabibabwiye kandi ntibizabura kubaho. Ibyo bizatungura abatarabimenye, ariko ababimenye ntacyo bizabatwara rwose, bazapfukama bishyire mu maboko y'Uwiteka. Ejo nibwo nari ndiho nganira n'umuntu ndangije namubwiye nti mwayibonye, ati iki? Ndamubwira nti mwayibonye viziyo? Ngiyo yaje rwose, kuko bamwe bazifuza kubaho mu myaka yashize ariko ntabwo bazabibona. Ngiyo viziyo yaje, iyi viziyo 2020 nahoraga mbibwira abantu ntimuyitege ikizayizamo. Murishimye kandi ngo mwishimiye mufite amatsiko yo kuyigeramo. Bamwe barambwiraga ngo barifuza kugera muri viziyo 2020. Ndababwira nti iyi viziyo 2020 muri kwifuza mugiye kuyibona, muzifuza kuba mutarayigezemo. Niho Yesu ngo abagore bamurira ati mwiririre mwebwe n'urubyaro rwanyu. Igihe kigiye kugera arababwira ngo kuko abagore bajyaga baza n'abandi b'indyari yagura ngo hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonjeje, akamubwira ati yahirwa bumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza. Abakaza arababwira ati umva ngo bazavuga ngo hahirwa inda itarabyaye n'amabere ataronkeje. Naba rero bazavuga bati iyo tuza kuba iyo tubimenya ntitube twaragejeje muri iyi myaka. Viziyo 2020 mwayibonye, ngiyo yaje rero muyitege. Babandi bavuga ngo turayiteguye, mwumva n'ibiri imbere byose biraje mubibone. Abisi bapanga gahunda batazi biri imbere. Igihe kirageze ngo abantu bamenye ko gahunda ari y'Uwiteka. None abami bapanga gahunda ngo viziyo 2020 ngo tuzaba tumeze neza. Mwabibonye ko mumeze neza, ngibyo rero. Ngibyo rwose mumeze neza. Mumeze neza se? Mwakwisunze Uwiteka mugakura amaso ku bantu. Abantu ntacyo bazabamarira kereka Uwiteka wenyine gusa. Ngiyo 2020 robahoraga babwira ngo matunda yikombere, ngayo matunda mugiye kuyarya sha. Muhage, mugiye kuyarya muhage. Matunda yikombere. Haya ndiyo matunda ya binadamu, haya ndiyo amani ya binadamu. Mtu niwaelezee wazi kama huna Yesu, huna matunda, huna amani. Amani ni kwa Yesu na matunda ni kwa Yesu. Kama huna Yesu uko sufuri, uko bure. Nikuelezee wazi kama tafuta Yesu ndiye vyote. Uzi ko ategereje amahoro y'abantu, akabazi ko ategereje ibyo kurya by'abantu biri imbere, uribeshya. Shaka Yesu, ufite Yesu bafite byose. Ariko niba utafite Yesu uri zeru, uri ubusa. Ufite Yesu ni ufite byose, kandi Yesu niwe zina twahawe tugomba gukirizwamo, nta rindi zina munsi y'ijuru. Ariko abantu benshi bashyize ibyiringiro ku bantu. Bamwe abadive bashyize kuri ibyiringiro nyine, ntiwumva se? Ni ibyiringiro, ariko ku bantu ni ibyiringiro by'ubusa. Tugomba gushyira ibyiringiro ku Mana. Aha abantu bari kwiruka bavuduka ngo turasengera, ahe bahamagaye abapasitoro bace turondogoro, twabuze aho tubasanga ngo dusenge. Mwasanze Uwiteka, ko ibyanwe byatangiye kudusorera mu ntambara ikomeye mu cyigisho. Sinibuka icyigisho neza, ariko ni kuri page 118 na 17 ngo aho abantu bazashyira ibyiringiro ku bapasitoro babo n'ababishopu babo, ngo aho gushyira ibyiringiro ku Mana. Ngo ariko Satani namara kubona ko abantu baze gushyira ibyiringiro kuri abo bayobozi babo, ngo abenshi azabagarurira ngo abayobore, hanyuma n'izo ntama ziyoboreremo zijye mu rwobo zipfe nabi. Mwashyize ibyiringiro kuri Yesu. Pawulo niyoraga bibabwira bigisha. Bamwe bati ndaba Pawulo, abandi ngo ndaba Apolo. Bamwe bazavuga ati ndo wanaka n'undi ndo wanaka, bati twese ntacyo turi cyo. Twebwe twarahinze abandi baratera, ati Uwiteka umeza ni ugira icyo amaze. Mwatagiye gushyira ibyiringiro byanyu kwa none barihe?
arararara muraje mubone twaravuze muravuga ngo bararwanya ngo itorero nabubaha ijambo nabubaha Uwiteka ntabwo ari ibyitiriro byiyambika za karuvati bigafata inzira ngo bagiye kubwiriza ngo aha amamodoka ukabona umuntu indiragera aha yarangiza ngo nje kubwira iby'Imana se bimurimo ayo makaruvati nazo kositimu mwambara ayo makaruvati bazabirukaho bazayabanigisha babakurure hasi mu mbere nk'ihene ziri mu biziriko igihe mwabeshye abantu ngo ni amahoro igihe kigiye kugera abantu babibone aribyo nari ndiho mbwira leta ngo leta koko mwakangutse Uwiteka namwe akabakoza ku maso mukabona ko ingegera abajura abambuzi bari mu nsengero bose aho bava bakagera nta n'umwe muzima abantu bari kuvuga ngo none se ngo twabuze aho dusengera ngo ibintu byapfuye ngo ibyago byaje ndababwira nti iyo Uwiteka yabaga ari muri Isiraheli hagatera icyago ndetse hagatera ibibembe umuhanuzi w'Uwiteka yabigenza gate yarariraga cyangwa yarazaga akavuga ati mumenye ko muri Isiraheli hari Imana umuhanuzi ahari turebe ku rugero kuri Elisa Namani ntabwo yararwaye ibibembe ntiyari yarivuje aravuze yuko bigenda ari umuntu utomye ku mwami akomeye ariko ibibembe byaramwishe burundu akavuga ati jya muri Isiraheli hari Imana umva umuhanuzi w'Uwiteka akorera gukorana n'Imana nta nubwo yamubonye ahubwo yarategetse gusa arategeka gusa amaze gutegeka umuntu arakira habaho ibibazo inzara iratera hanyuma Eliya agisarefata kizinzara umupfakazi wari uhari n'umwana we ariko uyu munsi abantu birirwa babeshya ngo barakiza ngo indwara ngo abapfuye ngo barazuka ngo abarwayi barakira abagendera mu magare barahaguruka ariko bakabeshya abantu bakabafotora igihe babahagurukije ariko bamara kubafotora bakabasubiza mu tugare bagataha n'ubundi batugenderamo ariko twarangiza tukabeshya abantu ngo turakiza indwara none indwara yaje noneho isi igushije ishyano kubera indwara nta gihugu na kimwe ngo kidafite abantu basenga kandi ngo bakize indwara nta n'igihugu na kimwe iyi ndwara itarimo ngaho bayobozi ba leta muzi ko bayobozi ba leta muzi ko mu gihugu dufitemo abasenga kandi ku mateleviziyo yo mu gihugu hafite abantu birirwa bacishaho ibiganiro bavuga ko bakijije abantu ngaho guhera ku muyobozi w'igihugu rwose abyumviye yaba yumvaga ubu butumwa genda ufate icyo bita abo basenga mubajyane muri abo bantu barwaye nimurangiza mubabwire ati ngaho muramutubwira ko mukiza abantu ngaho nimukiza aba bantu indwara yaje ibyorezo byaje kandi ngo muhagarariye Imana ku isi no mu bihugu ngaho nimukiza aba bantu bayobozi b'ingabo niba abantu batabakiza mubafunge kuko azaba ari ibisambo abajura bahagaze mu nsengero birirwa batwara amafaranga y'abantu kandi imfubyi n'abapfakazi babura icyo kurya ubu butumwa mu bwumve insengero mwarazifunze Uwiteka bakoresheje niba barabahaye ku mafaranga mukongera mukazifungura sinzi uko bimeze ariko noneho Uwiteka yongeye kuzifungira ngo abereke ko abazirimo ntacyo bamaze n'abajura n'ibisambo nukwibisha ijambo ry'Imana ariko niba bakorana n'Imana nibahagurutse umwe mu barwayi bakire bagende reka mbabwire banyamadini niyo muza guhagurutsa umuntu umwe muri aba barwaye abantu bo mu Rwanda bagakira indwara mukayikiza nk'uko mwirwa mubivuga reka mbabwize ukuri leta nta nubwo iri bubatangire ahubwo iravuga ati mureka abantu bajye mu nsengero bariho duhungira dusenge ariko abanyamadini nibo banje kugira ubwoba ahubwo nubwo bafite bariruka babwira abantu ati murabizi ati turasengera mu nzu maze mutanga icacumi nk'uko bisanzwe mbega ubugoryi n'ubujiji umva icyo cyacumi kirabakoraho nongere mbibabwire leta iraje bafunge kuko mwebwe mwananiwe kubikiza yo irakorera mu mubiri reka yirwarize kuko bagombaga kuyifasha ntacyo bamaze nta kintu na kimwe viziyo rero mwayibonye yaje muyishimire rero ejo nibwo nari ndiho ndeba ku makuru ndi kureba za televiziyo ndeba kuri za Al Jazeera ndeba kuri za France 24 narebaga ibintu biri kuba nuvugwa burangije aho ejo bundi mu Butaliyani ku munsi umwe hapfuye abantu 860 umunsi umwe 860
bukeye bwaho hapfa 793. Ejo nimugoroba nibwo batangazaga ko hapfuye 551, ngo byibura hapfuye bake. Ariko nyumvira, igisirikare noneho nicyo kiri gukoresha ubushobozi, kiri gukoresha imbaraga, kirajya gushyingura gusa. Noneho narebaga mu Burusiya, kuko mu Burusiya ho nta mikino bagira, bameze nk'abamedi n'abaperesi. Ho noneho umuyobozi waho yafashe icyo bita ingwe. Ingwe nizo ziri kukontorora umujyi, kuko umuntu we mu Butaliyani nubwo ngo abantu bashonje barebaga ukuntu indwara ibamereye, barihangana biranga, inzara irabafata, nta kindi bakoze, biyahuye mu mihanda ngo bajye gushaka icyo kurya. Polisi irabakubita, habanje kubaho negociation biranga. Ariko noneho mu Burusiya Vladimir Putin we ikintu yakoze, yagiye afata ubuce zazindi aho bitwa muri zoo, hahandi bayororera inyamaswa ibitarangwe n'ingwe n'intare. Noneho yavuze ngo kuko abantu batajya bumva, ndabizi, yafasha abantu abagumisha mu bigo, afata abaturage avuga ati mugume mu nzu, muranga kumva murapfa. Ubwo izo ntare n'ibitarangwe nizo ziri kuyobora imijyi. Umva, nizo ziri kwigenza mu mijyi, nta bantu bahari, nizo zisigaye. None ubwo ntabwo imijyi yatangiye kuba amatongo, Yerusalemu ntabwo yatangiye kuba amatongo, aho inyamaswa zatangiye kwigabiza imijyi arizo ziri kurinda. Abantu bandaniwe, inyamaswa ubu ngubu nizo ziri kurinda, kuko abahanuzi bari barabihanuye ngo uyu murwa uzahinduka amatongo, bazahinga haba umurima. None ubuhanuzi buri kudusohoreraho habe no kumva. Izo ntare muzi icyo zisobanura, mwiza kaga kanero, ibyo yakoraga intare zitanyagura abantu. Uyu munsi inyamaswa zirarinzwe, ziri kororwa, abantu bari kuzisura, ariko barasura ikizabakoraho. Bitegereje abana b'Imana, nizo bantu bazajya baziterera abantu muri stade abantu bari gukina. Abantu barapfa, intumbi ni nyinshi, kandi byahanuwe na Amosi mu gice cya 8 ku murongo wa 3 aravuga ati uwo munsi indirimbo zo mu nsengero zizahinduka umuborogo, ni kuwiteka Imana ivuga. Intumbi zizaba nyinshi, ahantu hose bazazijugunya bumiwe. Niki kitari gusohora? Kandi uyu Amosi ko rewa hanuye inzara mu by'umwuka, agahanura inzara mu bigaragara. Abanze kumva bagiye kubibona. Abantu benshi bihaye kutumva, agasuzuguro, ibintu ni byinshi cyane. Umva, mwanza amatsinda, none nayo mwayashatse bitagishoboka. Mwajyaga murega abantu biga mu matsinda, biga ijambo ry'Imana, bimenyereza, bareba ibintu bigiye kuba, bariga, ariko bari mu nsengero bakabarega n'abayobozi bati bari abantu barabarega ngo amatsinda ni mabi. None nimwe mwatangiye kuyakangurira abandi. Kubera iki? Kuki mutangiye gukangurira abandi kandi mugangurira abantu ibyo mwababwiye ko ari bibi? Suko mukunze umukumbi, nuko mukunze kugira ngo mwasame bajugunye mu kanwa. Mwanza amatsinda, murayagambanira. Uwiteka yaba bugufi, arinda abantu bayo. None ayo matsinda igihe kirageze ko abahagaze, none mwe murayifuje, murayabuze nayo. Mubuze byose, mubuze mu rusengero, mubuze no mu matsinda. Ariko abitoje kuba mu matsinda, nicyo gihe Uwiteka atanze agahenge ngo abantu noneho barebye insengero bazishyiraho umutima. Hari n'abandi barebaga itsinda bakumva ko ryo rizabakiza. Oya, ahubwo Imana yongeye gutanga agahe ngo umuntu agire itsinda rye n'Uwiteka muri babiri gusa, ngo wiherere naso musenge, akwereka ubugoryi. Iyo nicaye imbere ya Yesu nimenya aho iki. Ntago bavuze ngo iyo twicaye imbere ya Yesu, baravuga ngo iyo nicaye imbere ya Yesu nimenya aho ubugoryi. Ni wowe none icara mu nzu yawe, hanyuma ubwire Yesu uti ngwino ndondora umutima umenye. Mwumvise icyo Uwiteka ashaka? Abantu baravuze, abantu baravuga, bacika urondogoro, bavuga bagakubitwa. Muze mureke Uwiteka rero yitangira icyigisho ku isi yose. None yavuze se, yavuze nta wongera kuvuga, kandi yavuze nta ukomeye wamurenga. Aravuga ibintu nibihinduka. Mwicare mu mago yanyu rero, mwige Uwiteka yabahaye igihe. Mwicare mwige n'urubyaro rwanyu, bagabo muburira abagore banyu, kuko mu minsi n'imbere abantu bagiye gukaraba batandukane ku bw'ijambo ry'Imana bitewe n'uko umuntu yaryakiriye. Urugero rwa Mukristo ntago mwarwize se? Kuki yasize umugore n'abana? Yarabangaga se. Ariko abantu bafite inkovu z'ubushye mu mitima yabo baravuga ngo ntabwo nzaguruka ngo ngende umugore atemeye. Natemeye asuzamuguma iruhande. Abantu bagoreka ijambo ry'Imana kandi bitwa ngo bararizi.
ngo niba umugore atemeye n'umwana ngo sinzavaho ngaho njye kuburira abandi. Kubera iki se? Umukristo amaze kubona abwiye umugore n'abana banze kumva yicaye aho. Ukunda umugore we yange kumva ukuri ukomeze umwicare iruhande, ukunda umugabo we yange kumva ukuri ukomeze umwicare, muzarimbukana bibi biteye ubwoba. Dore ko ubona avuga ijambo ry'Imana agasuzuguro k'abantu kajejeta bakanga kumva. Tujye muri Mika turebe mu gice cya 3. Tega amatwi mwumve mubeho. Ibyaha by'ibikomangoma n'iby'abahanuzi babo. Maze ndavuga nti nimwumve batware ba Yakobo, namwe bacamanza b'inzu ya Isirayeli, mbese si ibyanyu kumenya imanza zitabera? Yemwe abahanga ibyiza mugakunda ibibi mwe, mugashishimura uruhu ku bantu banjye, mukabakuraho inyama n'amagufa yabo, mubakuraho inyama n'amagufa yabo, kandi mukarya inyama z'ubwoko bwanjye, mukabunaho uruhu, mukabamenagura n'amagufa, ndetse mukabicoca nk'ibyo gushyira mu nkono, nk'inyama zijya mu nkono ivuga. Murongo wa 4, nibwo bazatakira Uwiteka ariko ntazabasubiza, nukuri icyo gihe azabima amaso abihwanye n'inabi bakoze mu mirimo yabo yose. Ariko murabyumva, abayobozi bo kugira ngo ba Isirayeli, abayoboraga itorero ry'Abayuda, aho kugira ngo bumve, niyo bagomba kumenya imanza zitabera, bakababarira abo bayoboye uwo mukumbi, ariko ngo batangiye kubarya, ngo babacamo, ngo babakuraho inyama, babunuraho uruhu, baracagagura, bamashyira mu nkono nk'uko abantu bateka inyama, ngo ariko bazantakira, ngo kubera imirimo mibi yabo bakoze ntabwo nzigera mbatega amatwi. Ibi nibyo Uwiteka avuga ku bahanuzi bayobya ubwoko bwanjye, batega akanwa kabo kugira ngo babuhanurire bati ni amahoro, kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo biteguye kumurwanya. Batega akanwa, barasama ngo bameze nk'ibyana by'inyoni, barasamye ngo umuntu ashyire mu kanwa kabo, niyamara gushyiramo ajugunyemo, nibarangiza bahanure ngo ni amahoro. Ngo ariko umuntu utiteguye guta muri ako kanwa ngo ajugunyemo, biteguye kumurwanya. Reka nsoma amagambo nigeze gusoma ku ngingo ya 36 mu gitabo kivuga ngo ni ku isaha y'igihanuzi n'iryari. Kuri paji ya 61 rimwe mvuko bavuze ngo urukundo rwa benshi ruzakonja kuruta uko bimeze ubu, hazaduka ubukristo bw'uburyarya bwo gukundana urumamo. Ibyo uzabisanga cyane mu banyamadini. Inyungu za buri wese nizo zizajya zishyirwa imbere y'inyungu z'Imana. Bibiliya ni Korowani bizaba ibihahisho by'abanyamadini bikurikiriye inyungu zabo. Intagondwa zizagwiza umubare mu madini yose, kandi benshi bazashyigikiza ikibi kiganze hose. Ibyo umuntu atabashije gukora mbere ntabwo azaba gishoboye kubikora. Abatambyi bazaboroga baka icya 10 n'amaturo kugira ngo bikemure ibibazo by'imibereho mibi bazaba bafite. Isomo rya muri Malaki 3:10 ryo rizaba inkoni. Abayobozi b'umukumbi bazajya bakubitisha izo baragiye kugira ngo zikamwe menshi, ariko ntacyo bazabona kirenze icyo bari basanzwe babona, kandi benshi b'imbere bazaba b'inyuma, n'ab'inyuma bazaba b'imbere. Kuko nta kintu mujya mwumva koko abantu barapfuye kugeza ubwo babi bihurihuri no kudashaka kumva. Barasamye mujugunyemo. Abantu biteguye kurwanya icya 10 nk'uko Stefano yakirwanyije i Yerusalemu. Abayobozi bakazabenwa n'uburakari, bakamubesherera ibyinshi, bakamushyira hirya yo murwa, bakamutera mu buye, bakamwica. Niko abantu biteguye kuvuga icya 10 ko bagomba kukirambika hasi gafasha imfubyi nk'abapfakazi nk'uko byari bimeze mu gihe cy'intumwa. Aba bantu bagomba guhura n'akaga nk'uko intumwa zahuye nako. Yesu ntiyaje gukorerwa, yaje gukorera.
kugira ngo abantu babone ubugingo ndetse bwinshi, ariko bavuga ngo bahagarariye Kristo barambaye, ahubwo nibo bari gukorerwa. Mbega ubugoryi n'ubujiji, abantu badashaka gukanguka ngo bumve. None mu gice cya gatatu cya Mika ku murongo wa 15 ngo ibi nibyo Uwiteka avuga ku bahanuzi bayobye ubwoko bwanjye, batega akanwa kabo kugira ngo babahanurire bati ni amahoro, kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo biteguye kumurwanya. Barasamye, umva, bagiye kuboroga, bagiye guhagarika amatsinda buri cyo kurya, bagiye guhamagara kuri telefone abantu bagiye bahura bakizane, kandi se barakizana agiye gukora umurimo w'Imana, kandi umurimo w'Imana bazaba bakora se duwe. Ndabarahiye, Imana yamaze gushyira iherezo ku batambyi, yahamaze kwiga hafatira umurimo mu biganza, iri kubereka ko umurimo bafite warangiye kera, warangiranye kera n'igihe Yesu yapfiraga ku musaraba, ariko barakomeza barapfundikanye badoda umwenda. None Uwiteka atangiye kubishyira ku iherezo ngo barebe. None ko muri kwaka icya 10 umurimo muri gukora n'uwuhe? Umurimo wanyu warangiye, washyizweho iherezo. Abafite amatwi nibumve, kandi abafite amaso Yesu yakozeho nibarebe. Abantu bamaze gupfa nabi ku buryo badashaka kumva. None ko muboroga ngo kuri telefone baraboroga ngo yemwe ngo mugomba guteranya, ngo mugahamagara abo bantu, ngo aba muzi bakibasha kutwumva, ngo hanyuma ngo mujye mu matsinda, ngo gahunda zikurikireho, ngo hanyuma mukusanya amafaranga, ngo icya 10 ngo nticyahagaze, ngo hanyuma muze ngo muyazane, ngo hanyuma ngo batabasha kugera mu matsinda, kuki se bazi ko batabasha kuhagera, ngo hanyuma turabashakira konte, ngo mugende ngo mushyire kuri banki. Ye ku rupfu, mbega abantu bapfuye nabi. Muboroge nyine, byarahanwe, muboroge, umva ntacyo muzabona. Niba mutangiye kuvuga aho babashyirira, muri gukora iki? Insengero zirafunze, mwavuga ko biri buze mu nzu y'Imana, sibyo se? Ngo muzane kimwe mu 10 n'amaturo bize mu biko bwanjye mu nzu y'Imana. None ya nzu y'Imana yafunzwe, barabishyira he? Ahubwo mutangiye Imana iri kugenda ibereka ko aho muri kubikusanyiriza inzu y'Imana yatangiye kuba inzu z'abantu basengeramo. Murumva se? Reka da, bafite amatwi ntibumva, bafite amaso ntibareba, imitima yabo yarinangiye, bafite amajosi barayagamitse, bafite agasuzuguro. Reka nze mbabwire, ngiye kubereka agasuzuguro k'abantu kagiye gucishwa bugufi, nicyo gituma bazababera ngo reka nkomeze, ngo abantu batazagira icyo bajugunya muri ako kanwa kabo biteguye kumurwanya. Nicyo gituma hazababera mu ijoro kugira ngo batagira icyo berekwa, kandi bazababera mu mwijima kugira ngo badahanura, kandi izuba rizarengera ku bahanuzi n'amanywa azababera ubwire. Umva, bigiye kubabera ubwire, bigiye kubabera, bajya bavuga ngo ni agatogo. Umva, kubatangira ijoro ryacuza umwijima, bavuze pfo na ruguru, bigiye kubabera ubwire. Abamenyi bazagira isoni n'abapfumu bazashoberwa, n'ukuri bose bazifata ku munwa, kuko ari nta gisubizo kivuye ku Mana bazabona. Ntacyo mutegereje kubona, ndababwiza ukuri, ntacyo. Ariko jyeweho nuzuye imbaraga n'imanza zitabera n'ubutwari mbihawe n'umwuka w'Uwiteka, kugira ngo menyeshe Yakobo igicumuro cye na Isirayeli icyaha cye. Nimwumve ibi batware b'inzu ya Yakobo, yemwe bapasoro mutega amatwi mwibwa muvuga ngo muyoboye ubwoko bw'Imana, ngo n'abacamanza b'inzu ya Isirayeli, mwanga imanza zitabera mukagoreka ibitunganye byose. Bubakishije Siyoni amaraso bavushije, ni Yerusalemu bakahubakisha ukiranirwa. Abatware baho bacira imanza impongano. Abatambyi, yemwe pastor mwumve, abatambyi baho bigishiriza ibihembo, n'abahanuzi baho baragurira ingemu. Nyamara bisunga Uwiteka bakavuga bati, mbese Uwiteka ntari muri twe, nta kibi kizatuzaho. Nicyo gituma Isiyoni hazahingwa nk'umurima, ari mwe haziza, ni Yerusalemu hazaba ibirundo by'amazu, n'umusozi wubatsweho urusengero hazaba nk'aharengewe h'ishyamba. Ibi byose, umva, ibi byose mwubatse,
ngo ni za medical school, mwubatse amazu y'imitemenwa yagera hejuru, ibi ryose bigiye gusenyuka mu maso yanyu mubireba nk'ibyabaye kwa Nowa, maze mubone ko ibyo mwiringiye, umva benshi baziningira ijosi ribabyarira umwingo. Muraje mu birere, mugiye gucura umwijima, mugiye gutakamba, mugiye kubura epfo na ruguru, abazi ubwenge bagiye kwiyarura, ab'ibigoryi bagiye gukomeza. Ntago mbabeshya kuko muri Zefaniya baravuze ngo ibigoryi nta soni bigira, bazajya bakora icyaha bongere ku kindi, ngo ariko Uwiteka barimo arakiranuka nubwo batazamukurikira. Nicyo Uwiteka atari kubwira abantu, nicyo Uwiteka atari guha abantu, nicyo Uwiteka atakoze ngo abwire abantu. Tujye muri Yeremiya mwumve. Ntacyo Uwiteka atakoze, ntacyo Uwiteka atakoze. Abantu bafite agasuzuguro, ntago bashaka kumva iby'Imana. Urabwira umuntu iby'Imana akakureba akagira ngo uravuga Icyongereza, ukagira ngo ni indimi z'amahanga ari kuvuga, cyangwa za ndimi z'abapantekote badondobekanya batazi iyo biva niyo bijya, kugira ngo abantu babone icyo babaha. Bavandimwe mwaciye bugufi mukumva, ntago mushaka kumva. Nyamara n'umwumva ivuga nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Nyamara abantu baravuga mukanga kumva, mukabita abasazi. Abantu bakavuga mukavuga ngo bataye umutwe. Abantu mukavuga ngo bararwanya Imana. Reka mbabwire, mushatse mwaca bugufi hakiri kare Uwiteka bigishoboka ko abonwa, kuko mu minsi iri imbere nta gihe muzabona ukundi. Mbabwiza ukuri, nahoraga mbwira abantu twabaga turi kumwe nti nyamara aya magambo tubabwira ashobora kuba ari ayanyuma. Mbibabwira inshuro ebyiri, babibaza impamvu mbibabwiye. Ejo bundi nibwo bambwiye bati baba data, ati waratubwiye twanga kumva. Tukibaza se kutubwira ngo ni ibyanyuma bimeze bite? None ntabwo mubibonye, ntabwo mubibonye, ntabwo mubibonye. Umwe arahaguruka ngo ngewe ntabwo nterana namwe, nigiriye mu mavuna. Ndamubwira ngo niba ayo mavuna ari y'Uwiteka ntabwo yamaramo kabiri, ariko niba ari ayawe urakora arangire. Ntabwo yarengeje iminsi 2 adatashye. Hakora kubera iki tudashaka kumva koko? Mwaciye bugufi Uwiteka akaba ari uyobora imitima y'abantu. Reka mbabwire, reka nsoreze hano hanyuma tujye ku gasuzuguro k'abantu.